buriya abantu ahubwo ntibakihutire kuvuga rero buriya Rwema bavuga ngo uri perezida w'imihanda abantu bakumva nyine iyo bavuze perezida w'imihanda baramayibobora bumva kuri perezida w'imihanda nyine ngo ndumva perezida w'abayezamayibobora yewe ngeza aha hantu nkwiriye nge nabwira abantu ngo abantu nibakore cyane nibakore cyane kandi batekereze kure mu byukuri aha hantu uretse kuhagera nkaba mpishimiye nkaba mbonye ibi bikorwa akoze nkaba mbonye isambu ntabwo umuntu wamubwira ngo ahantu ngo ima yanje ngo isambu yagira ngo hari nagira ngo nkubwire ngo abantu bakwiriye gukora cyane kurusha kuvuga cyane yego ubwo nanabwira n'abavuga ko tuzirana twangana ngo nshuka niba nagiraga amahirwe ukanshuka gutyo oya ratonda niba nagiraga byunshuka ahubwo byunshuka cyane kandi rero naburiya biriya babuririyeho bavuga ngo nagushutse nuko wari wanze no kwemera inama zanjye rero nakubwira inteka tu verify ariko ubundi se urinda kunshuka uretse gushaka wenda guhindura imvugo uko ikintu cyabo bagomba kumva iki yewe icyo navuze nanagisubiramo yego rata icyo navuze nanagisubiramo niko umuntu w'umugabo aba ngiye kugira ngo mbohoke umutima wanjye umutima wanjye kugira ngo ubohoke hari abantu babigize ngo sinagombaga guhamagara kubera iki bose ni noneho ngiye umutima wanjye uburera kubera ko batangiye no kubivugaho batangiye kuvuga none iyo bavuze nge ndavuga ariko nge ndimo ndaruhuka njyewe ndimo ndaruhuka we ndimo ndaruhuka kandi abantu bakuvugaho nge ndimo ndaruhuka ndimba abantu bakuvugaho kubera ubarusha agaciro none se ubundi nicyo bivuze nge narababwiye nti ndi inyanja kandi inyanja buriya nta muntu wayoga ngo ayirangize nubwo bazana ubwato twebwe ubu ngubu ngiye kukwibira irindi banga tuzajya tuva ku mihanda tumaze kugera ku gikorwa nubwo cyaba gitoye tuzaba tubanza tugere ku gikorwa twigire ku mihanda abantu bagire ngo turi ku mihanda kandi nubwo za miliyoni ebyiri nubwo za miliyoni eshatu cyakugera kuri eshanu ayo mafaranga sinayabura yego njyewe aha hantu kubera ukuntu makunze nzaza unkatireho kandi uzankatiraho pe nzaza unkatireho nanjye mpabiki kuko nzaba mbitse amafaranga ubundi ibitekerezo by'ubimwe kuko oya noneho nongeye kumirwa nongeye gutekereza nongeye gutekereza kenshi ntabwo ukiri perezida w'imihanda gusa ahubwo nzajya ngushuka rata oya jya unshuka cyane wowe jya unshuka unshuke gutya sinzi ahantu mvuye gukora ikiganiro bampatira kwemera yuko ngo nagushutse ndababaza se uriya mugabo ni umwana w'uruhinja ku buryo namushutse reka nemere ko nagushutse ra nta kibazo nuko ujye urinda wa uploading utarabona yuko nagushutse ese ubundi wagira ngo iyo batabona ko wanshutse bari kureba se ubundi bari ariya maso yabo se yari kubona iki bari kuvuga iki ko nagiye kureba uyu munsi nasanze muri comment baracyandika comment baracyareba muri maso oya bari kuvuga iki iyo utanshuka ese washutse nabi oya twarabashutseho ahubwo twarabashutse twarabashutse noneho ngira ngo wanabibonye ariko kunshuka kwawe byatumye hari n'ibindi bivumbuka dore nuko nuko reka twisubirire imihanda ibyavumbutse ntacyo mbivuze twisubirire imihanda kunshuka kwawe hari icyo byavumbuye icyo byavumbuye rero igira hino igihe ntahari nzajya ngutuma urumva uzure ibantu uyu mugabo oya namubonye yitwa kampayana ni we ugucungira iyi mari yose ucungira aha hose nta wakoraho keretse ushaka ka munani byawe ndi bavuga mu kinyarwanda ngo ka munani ni hanini ese ubu ubona ugira icyo ukahazenguruka nka kangahe mu cyumweru buri munsi ugomba kuhagera inshingano agomba kumbwira uko byagenze ariko si imyumbati n'ibi n'ubunyobwa nabonye n'iki ku mugani biba bisaba kuhagera kugira ngo ndacyagera mu isoko ndazi iyo nkeneye imyumbati ni ugukura iri urabona ko yeze ibigori se ntitubijyane hariya twabicira nta n'ubwo wari uzi ko twabifotoye ibigori twabijyanye twabiciye nuko nguko rero komeza unyishukire unshuke no gukomeza kuza inahangaha nayibonye ahangaha abantu bazifuza yuko mbashuka bitagishoboka
ahantu hagutera ku abantu bazifuza ko mbashuka nkuko nagushutse bitagishoboka ahantu rya kuko aha hantu urabona nubwo ari hanini ku mafaranga nkariya bazahita baharangura hose abararangira habe hararangira none se ko kareba kure werwe mureba kurureba kurewe uza abantu banyigishije kureba kure abapadiri uzareba abapadiri ahantu baba bafite mu Rwanda hose bari bansabye rero nawe ngo nze nkwereke nari nagusabye kugira ngo nyereke ese abandi bamaze iminsi baducururizaho ndimba koko buriya naragushutse bariya babaye bate ko bariya baba bavuze ibyo bakoranye ni kote ubu bashatse ikintu cyo gukora nk'ibi ngiye abaje bakaguri bibanza bakunguka ariko nk'ubu ndabona cyakora cyanohera ubunyobwa cyane utori ubunyobwa uyu ni umurima w'imyumbati n'ubunyobwa cyane imyumbati dore ubu ni ubwatsi bwinshi wakubwira amafaranga bampa kugira ngo akateho nk'umuba wo gushyira inka rimwe gusa turahangaha urabona byakatiye ahangaha bariya nabazamubanye nta muntu wakinisha kugeramo hanyuma hano uvuye Nyamata uvuye Nyamata ubu ngubu kugera hano hari ibirometero ubu turi hagati no hagati uwava nko ku Burundi ku mupaka w'u Burundi akagera hano n'uwava hano ajya I Nyamata birangana biranga mayangi irimo hagati muri 15 noneho ku kibuga cy'indege nahabonye naho ni birometero 4 gusa 4 n'igice bitewe n'umuhanda wanyuzemo birometero 4 uvuye hano byabaye byinshi reba hariya hakuno reba ni hakuno yaziriya antenne ndimo ndakireba hanyuma ahantu ubundi kugira ngo uhabone ushobora kuza ukampa ukankatira ikibanza cyangwa nshobora kugura nk'uyu muringoti kuva hano kugera ariya hepfo nkeneye ukeneye ahantu ho kugura ho guhinga kuba mpinga igihe ntarakenera kuhubaka cyananye ntarakenera gukatamo ibibanza icyo gihe wagurira rimwe kandi iyo umuntu aguriye rimwe mpita mwongezamo nk'ikibanza kimwe nguze ni ukuvuga ngo nguze nk'ibibanza bitatu Oya. Hano hanje urabona hano harimo ibibanza bitandatu n'igice hafi 7. Yego. Ubiguriye rimwe wanyishyura bitandatu. Noneho ikindi kikaba inyungu yawe. Noneho reka tubare ku bibanza. Hari nk'ibibanza bitandatu 7. Yego. Noneho nkaba nagura bitandatu. Uguze bitanu wese muha ikimwe cy'ubuntu. Hanyuma ibiciro bimeze bite rero kugira ngo ibiciro ni adiskite urabona yuko waje ukwawe yego nkucaginga nkurikije kuri ndimbate ariko uyu mugabo we ntabwo namucaginga kuko nagucaginga mbega nta giciro gihari igiciro gihari kiri fix nuko ngo guhera kuri miliyoni kuri miliyoni zange 4.5 dushobora kumvikana eh dushobora kumvikana abantu rero ntabwo abantu bajye kandi aha hantu sibyo reka nkubwire aha hantu ngewe mpagura icyo gihe kubona ifaranga byari ingumi biteye ubwoba ariko reba ntiwabonye ko twaje tubaza hariya hose wabonye yuko bamaze kuhishyura hose barahishyura umva ubu kugira ngo nzabone nanjye ahandi ngo nimo ndagura wapi ni ahubwo nge nakugira inama ko na hariya hirya hamwe aho zinyereka bari abaturage nabo wa ukuguriye aha wakongera ukagura hariya ariko ikintu ngenda nko ngiye hano nda urampa ibibanza nka bitatu ndaguhereza rwose ndaguhereza ubuhinga amasaka reba hari hariya ni amasaka uri kuyabona hariya amasaka kamera igera mu masaka hariya ni rwo rubibi rwanjye hariya ku masaka ni hugiye rwo rubibi ukongera ugakatari iruhande rwayo ukamanuka ari epfo kwiye ndebera umukiriya wanjye sha uri yarishyura tu reba nubwa kanga yagiye kwazunguruka nushaka umufotore ntabwo agaragara mu maso ubuze ubwa gatatu ahazungurutse kandi handi twabanje bwa mbere nta asa nkaho atabaye interes harya ngo numu aba mu Faransa yego ariko sinzi nationalité ye
neza aba bantu bumvishe ko abanyamahanga rero bari gushaka guhinga barashaka arashaka ahantu yabahinga niho guhinga akazagira kandi arayakunze aha ho arashaka kuhubaka njewe uza ahantu uri bumpe ngenda ashaka ha handi hirya twabanje tugende tugende tugere hano hahinze tugere hano hahinze sibyo Ah, ntabwo yahaguha aha yaharanguye yafashe utu video nawe na telefone gira ubwenge bwinshi nk'ibi wabitekereje ute ko kuza gufata uyu musozi ntabwo wajyaga wumva kuri ntabwo wajyaga wumva waje kuhagura waje kuhagura mu byukuri oya ufite ikikuzanye cyangwa aratembereye ukira wumve muri pratique y'inyigisho za RWEMA solutions kuri channel kenshi nagiye mbabwira ngo hagarara urumva umva umva principe hagarara mu nzira iterambere rigiye gucamo niri hagusanga ntuzavira amaho niri hagusanga rikahagusiga rikagucaho nimujyane nyandi ntuzavira amaho nkimara kumva rero ko bari ku expropriate hari aha kurya mu kibuga cy'indege ese bira ni ibiki byubatse hari yabyo Shabiri yabintu ntabwo nzi byari byo. Wabibonye nawe? Biriya bintu. Reba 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 ibyo ari kumbaza reba ibyo ari kumbaza. Uri kureba yo? Biriya bintu byubatse hariya. Hari. Biriya bintu. Ntabwo ari amashuri. Ntabwo ari amashuri. Ariko naho urabona ko ari ikikorwa cyo. Ni igikorwa cy'iterambere ariko urabona se nzasimbukira y'ubutaha mbaze ngo ni iki kiriya kintu ntabwo nyizi. Eh wabonye wamumbaneye umuntu wanjye uriya arayama uriya arama niyo mpamvu aha hantu wowe uhibagirwe uraza gufata hamwe kuko ahazungurutse gatatu ariko rero nanjye kumugane kandi wabonye yuko nta namuka turiyeho nyinshi namukuriyeho duke cyane urumva namukuriyeho duke cyane ahita aba interese urabona ko ariko nta kintu kitahera urabona ibihwagari ibihwagari wamfotore yuri ya muntu reba reba ukuntu nawe ari gufata utu video hariya wabibonye n'ubwa gatatu aje gufotora kuva twaza uti ibihwagari harera ahantu hera ibihwagari burya haba ari heza cyane habari n'ifumbire karemano urabona iyi ni imyumbati ntago bikenera gufumbirwa ubwo habari ifumbire yabo iyi ni imyumbati iri kumwe n'ibi bigori n'ibihwagari nk'uko wavugaga sibyo ubu rero buretse munyibutse nze kumubwira nubwo yagura arareka tukabanza tugasarura ntabwo imyaka irimo ariko rero gusa nubwa nyuma tuba duhinze natwe nyine Oya kwihuta umva ntabwo byo bishoboka rwose umuturage hano baba imyumbati kutinda kwera imyumbati mara icyo gihe rero aho yaba akeneye gukoresha twabara valeri y'iyo myumbati akayishyura ariko ubundi principe ni ugutegereza uwahinze agasarura ibitari ibyo reba iki rero ukuntu kiba gikeye ndimba oya ahantu ni heza ubu muzajya muva i Kigali munsanga ahangaha muje kunsaba ibiganiro tugusanga ahangaha kandi njyewe se wagira ngo tayari wowe waje ubundi wibwira ko aho kugira ngo njye kugura ikibanza cya miliyoni makumyabiri naza nkazana miliyoni makumyabiri hazishora hano nkagura umusozi ukagura umusozi wose nuko ni kuko nagiye mbigenza none se miliyoni nkaza nkongeraho uretse nta kibazo wambazaga aha hantu nkahawe ko njyewe najya nza no kuhareba gusa nkahicara nkakura imyumbati bakayiteka hano nkayirira ahangaha ubu tuboneyeho umwanya wo gusubiza rwose abakonteresikise bavuga ngo njyewe na ndimbati turangana ngo njyewe ngo ndamushuka namushuka nkaza kumuha imari nk'iyi ngiyi ubuse hariya hantu nkuhaye koko RWEMA solutions zimaze iminsi mbabwira iby'ubutaka mu murenge wa Mayange bugurishwa murebe rero ibisambu byose turi ni nkaho turi kubitangira ubuntu muri bake hari aha kurya mureba nababwiye yuko ari mu nkengero z'ikibuga cy'indege murabona ikibuga kiri inyuma y'uriya musozi uriya mureba hariya
niho mu itaba rya cyuriya musozi niho harimo ikibuga cy'indege hari hakurya uriya musozi wanyu mu ruta yose niwo uri hejuru y'ikibuga kandi ikibuga cyo kirimo hino haganamo hasi kandi nkuko mubizi mukurikije aho bigeze imyubakire yacyo bimaze kugera kuri 100% hafi muri iyi myaka ibiri igiye kuza kizaba kirimo gikoreshwa ndibwira yuko mu mpera z'uyu nguyu indege za mbere zizaba zatangiye kuhagwa rero uko iminsi igenda yicuma ni ku butaka bwa hantu ubugenda burushaho guhenda ubu rero aha hantu ndi kubatambagiza naho bakata ibibanza kwa kundi 15 kuri 20 ariko njyewe nashyizemo imiyaga nkatira abantu 20 kuri 25 no 20 kuri 30 20 kuri 30 hatangira presque gratuit n'ukuri ahantu kandi aha ni mu miturire ni no mu bucuruzi cyangwa se byombi umuntu ashobora kubaka inzu z'ubucuruzi cyangwa kubaka iz'imiturire aha hantu rero barahagerereye niho mba nkunda kubabwira ngo muze hafi aha turi aha ndi kubereka aha ndi kubatambagiza ni mu murenge wa Mayange mbabwire noneho byose kugira ngo mubyumve neza reka ndebe na kagari mukamenye yego aka kagari turimo hano ni mu ntara y'Uburasirazuba ibyo murabizi ni mu karere ka Bugesera umurenge ni wa Mayange akagari kambyo uyu mudugudu ni wa Rugarama muze rero mbihere imari mugure mugurishe mwubake abashaka kubaka apartment abashaka kubaka utubari abashaka kubaka amahoteli yaba na za moteli byose bitewe n'igishushanyo mbonera cy'aha hantu murebye ku gishushanyo mbonera cy'akarere ka Bugesera ahantu ibiteganyije kuhubaka byose birabategereje njyewe ntabwo nashoye mu bwubatsi nashoye mu imari y'ubutaka kugira ngo ngurishe abandi bose bashaka kugura ngo rero ni muze mwihahire muze mbahe n'imyumbati dore ngiyiturejeje n'ibijumba n'ibindi bitandukanye mushobora hano hera n'ubunyobwa hera ibintu bitandukanye ari ibishyimbo harimo ibintu bitandukanye mbese namwe mushobora igihe waba utari wubaka waba urimo uhabyaza n'umusaruro mu bigendanye n'ubuhinzi nta kintu gipfa ubusa hano mu Bugesera harera ntihakeneye ifumbire hakeneye ahubwo ubushake bw'umushoramari muzana ayo mafaranga yanyu namwe mwigurire musevinge mu bintu byunguka kuko ushobora kumara kuhagura nonaha turi mu kwezi kwa kabiri mu kwezi kwa gatatu bakakugura nk'$5,000 by'idolari bitewe n'ayo watanze ubwo rero abakenera ubwenge kwa RWEMA Solutions dore ngubu ndabubahaye bika imari yawe aho ingese zitashobora kuyirya ni mu butaka icyiza cy'umukomisiyoneri nka RWEMA Solutions wishyurira kwa noteri mugahita mukora mitasi umunsi umwe byose bikaba birarangiye nta bya bindi ngo rero ngo aya ngaya ngo nzanguzayama ngo twagiye gusinya mwajya gusinya bakavuga ngo harimo kaviyeti n'utundi tuntu ntigeze mbabwira babatuburira murabizi hirya no hino ibibazo mugenda muhura nabyo bamwe baza muri consultation bari kundirira nubwo ngerageza kubakemurira ibibazo byabo ariko baramvuna cyane kurusha ko wakwigurira imari utagombye kugira ikibazo na kimwe ugasanga nta kibazo gihari wamara gusanga nta kibazo gihari kwabaza noteri tise biremewe gukora mitation ati nona ini ni urex dare nouvelle jambe turakora mitation aho kanya bikaba birarangiye mugahita rero affaire mu closing iyi myaka yose uko ari 3 2024 2025 2026 naka kazi nzakora konyine kandi itararangira nkabangeze nko kuri 10,000,000
z'amadorari maze kugurisha miliyoni 10 z'amadorari nzahitamagare nzahitamva n'imihanda ntimuzongera kumbona ni mu profite bigishoboka ko mpari mbaha ibyo mukeneye byose haba ku bumenyi haba no ku mari nk'izi ngizi byose mubanze mwihahire mutunge mutunganirwe noneho tubane hamwe ibihe byose ndabakunda murakoze ngaho nimuze telefone ni ya yindi 07 7 5 5 5 3 1 niba uri hanze y'u Rwanda ushaka ko tubigukorera biroroshye cyane ni procuration tukabikwandikaho dupimye 20 kuri 30 cyangwa 25 kuri 20 bitewe n'uko ushaka turumvikana hanyuma tukabikwandikaho mu mazina yawe icyangombwa cy'ubutaka ukakibona ukajya muri systeme nationale ukabibona byose byakugiyeho uri hanze nimero ubanza akamenyetso ko guteranya 2 5 0 7 8 5 5 5 3 1 turabakunda cyane tubategurira ibyiza byose ariko ni mwebwe mwinanirwa berekana hariya dore na hariya hose uyu muhanda uracamo ariko na hariya hose nahabo muri bake naha hose nahanyu nuko gukatira uko ushaka uhatwariye rimweho urumva turumvikana nka kugabanyiriza ku buryo nkongeza nk'ikibanza cyose kuko uhatwariye rimwe erega hari imbaraga za cash likidite igira imbaraga zayo ukwayo aha wahashyiramo hoteli nziza cyane hoteli nziza cyane abantu bavuye hariya bari ku kibuga cy'indege aho gutekereza guhita bajya i Kigali ahubwo bakigumira hano hari amafu n'amahumbezi nk'aya yose batiriwe bambuka bajya i Kigali abantu bashobora kujya bambuka bava i Burundi uziko nimutangira kubaka amahoteli hano ntabwo waneva wiruvuga ngo arafunga imipaka ntabwo azongera no kwifunga hazamwobrije honyine kuyifungura mwigeze mubona se wo Kongo avuga arwanira yarigeze afunga imipaka ni ukubera infrastructure ziri igisenyi za Rubavu hariya hose na Musanze ntabwo ya kandi abanyekongo benshi bo mu burasirazuba muziko batunzwe ahanini iyi parti nini mu bibatunze iva mu Rwanda urumva we ntiyakinisha gufunga imipaka naha niko hazamira rero dore umupaka w'u Burundi uri hano hepfo gatoya mu minota nka 15 uvuye ahangaha mu 15 ugenda n'imodoka ubugeze ku mupaka sibyo ra 15 rwose kuri duwa murakoze cyane turabakunda turi kumwe kandi naho ibihe byose Gasaro TV.